Niba Imana yarakwihereye isezerano, uririndire. Abo bose baguca intege, ubabwira uti: "Yarabivuze." Oh, niba Imana yarakwihereye isezerano, uririndire. Abo bose baguca intege, ubabwira uti: "Yarabivuze." Wawe ijambo ry'icyubahiro rigenerwa ijuru ryatoranyije, none umutima wawe uragambirira ngo ukeneye kwirwa igikomerezwa. Wandikiye nkwibutsa ko amasare banahage, ko inzuzi zitemba nizuzure, wige guca bugufi. Mwana wanjye, niwumva isi gukomeye amashi, uzibuka bya bihe wabayeho nta n'umwe ukuzi. Mwana wanjye, nubona ubuzima bugenda neza, hindura isengesho uryerekeze mu mihana y'abandagaye. Uzi umutima wawe kudasimba wishyira hejuru, ahari utazumva ko ibyo ukora ubyishoboza. Bwira umutima wawe gucumbikira ikiniga cy'ijuru. Urugero nkubwira ni uguca bugufi. Mu mihana ntibakoma amashyi, isi ikakwita ukomeye. Mwana wanjye, jya wicarana n'aboroheje. Mana, nduburira amaso yanjye ku misozi, bigutabarwa kwanjye kwava he? Mubimbwire. Uwiteka ari wo guturuka, Mana yaremye ijuru n'isi, ntizemera ko ibirenge byawe biteguza, kurindana bwihunikira ntisinzira. Imana irinda Abisiraheli, ihora iri maso ntisinzira.